Wanjye koko, ubuse amafaranga, nta mafaranga mfite kuko ubuse amafaranga yakura buri munsi. Babara, genda ubwire so, hamagara se umubwire ngo nta mafaranga nifite, nsigaye nkora nta mafaranga nibonera, nta bakiriya dufite. Kiri hano kandi turashaka kurya, nta mafaranga tugiye. Harya ubwo nawe yamenye guteka? Wabwiye mami se akayabona? Mama yambwiye ko ntayafite. Mbese ryazi nyakuye yawe namuhaye? Ugenda umubaze nimba ayo namuhaye ejo yarashize. Ayo namuhaye ejo yarashize, ejo bundi. Umugabo nawe, umugabo uhimana, ushaka kugira ngo niba ampa amafaranga yo gutegura muri salo cyangwa ampa amafaranga yo guhaha. Yewe n'abahembwa Ntabwo wariye se? N'abahembwa miliyoni ibihumbi mperutse kuguha 20, aka kanya wambwira ko Ariko 20 yaguzemo iki ubundi, kuko ariyo yayo? Ndabizi. Buri munsi kuva kuwa mbere ku itariki ya mbere urujya ubyuka ugenda, amafaranga 20,000 mu mezi 2 amaze iki? Reba abana dufite uko bangana, ntabwo bano bana bahaga. Ngaho. Icya mbere bageze mu gihe cyo kurya. Ubu se uragira ngo nkore iki? Udufaranga mba nakoreye twose ndazana nkajugunyamo. Sigaye barya Nakwaka igishoro sigaye barya ntuki. nk'abakarani. Ubu ugira ngo sengirene? Ubu reba. Ngaho yabahereye. Dore reba, aha harimo amafaranga, mperuka amafaranga, dore kubera iki byose nza njugunya ahangaha. Yabahe, shaka n'uwo uguza turaza kumwishyura. Nguze se wowe Ufite wagura? amafaranga Nawe makeya. Ndakwiyama, yashaka nta mwana nakwiye iwacu. Ubwo murashaka ngahe mikaye? Turashaka 5000. 5? Mfite 3, nyoko nabahe 2. Ubwo ndemeye, aho nari kujya ndagenda n'amaguru. Duhe nyine none se. Ntibapfa kuyaguha mwana. Kugira ahantu hari kode muze kumbwira nyashyireho kuko Oya, ntayaduhe, turagira yakanga kutwitaba buri gihe, niko biri. Oya na. Oya. Ndumva kode ndayiba, nawe urayizi, muhe kode yo hano duhahira, 9018. Komeza aho mikaka. Sister, mubwira ayiguhe, mubwira ayishyire kuri kode yabo mujye kubitora, ntabyo babaha mukibasigaramo ngo bikunde. Kandi turi abaturanyi. Turi abaturanyi se, niba tutishyura mwabaye ba ruharwa, ntimujya mwishyura. Buri munsi dufite amadeni arenze iki? Kubera iki ntimwishyura? Niba ubwiye umwana ngo genda baguhe ngo ndayatanga, ntubu ukiyatanze, narangiza naza nkagira isoni nkaba ndayatanga, mwubahirije inshingano twa amafaranga iyo. Dore ngiyi message babagezeho, genda ubabwire. Ubwo nyoko nawe naguhe 2. Mbese nijoro bwo ntabwo turya? Mwaduhaye ayahuye tugahahira rimwe. Nyine ntabwo amafaranga abonekera rimwe, turacyashakisha, uno munsi uracyari kare. Ubwo kugenda mubizane sha, naza kutubaza ngo nkararye. Iyo bikonje se nyamirya mujya mwanga kubishyushya? Uba wahaze none se? Nahaze se nariye? Ugira ngo washonga ukaneka kurya ibyo bihari. Abakiriya muri ino minsi sha, hari aho ntegereje umukiriya. Sha, Mana yanjye, uyu mugabo. Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe neza mwana. Muraho, muraho. Muraho. Makuru se? Mukuru w'imbere. Yewe, ko mwandangaranye si ko n'abashatse no kuri telefone ngababura, byagenze gute? Byagenze gute gamaka? Mbere y'amakara niba yakwishyura. Yewe, amakara bamwanyishyuye ryari? Nimero zawe nazihaye umugabo wanjye, ariko papa si Uyishyura hose. Papa sisi, ngwino hano, namuhaye nimero ngo akwishyure amakara, ari umwe ngo Ndayo, none, nigeze ngwino mbona. hano. Ariko kubera iki tugiye kuba baruvumwa koko? Yaraje kuwaga amafaranga y'amakara, wambwiye ngo ni nako Mbese ntabwo amakara wamwishyuye? Naka kandi waragiye ukabona kuvuga ngo ngwaye nimero uze kuyamushyiriraho mwahembwe. Ubundi reka nkubwire. Umunsi nyagozi waragarutse. Ubundi reka nkubwire. Bikira Mariya. Ntuzajya ubona amafaranga mu rugo, uzajya wimenyera guhaha inyanya, intoryi, imiteja, dodo, karoti, makara, utuntu turi aho ngaho. Ubu ejo uzambwira ngo ningure n'itorosho yo gukoropa mu nzu. Wewe ujye ujonjora utwo tuntu twose uyafatire rimwe totari, nanjye nyaguhereye. Bose wayampa. Ubundi Muve muri ayo Muve ndi muri ibyo, banza kugenda. mwishyure. Muve muri ayo, ndi kugenda, dore ndi kwihuta, ngiye kureba n'abandi bakiri hariya, ndi kwihuta. Genda bitarenze saa 11 araba akugeze wowe. Iminsi yose maze ndi guhamagara, reka ubwo siko Nubu nzongera amahirwe kugarukira. Nubu amahirwe unsanzeho nuko naruhutse. Nyine munyishyure agumaye, go sinzi ko gazongera kugaruka ryari. Ubu mugiye gutuma nguza mu Cya mwana gusa.